muhawe ikaze mu gace kahariwe inkuru mu binyamakuru kuri BGU Space. Dutangiranye n'inkuru y'igihe.com ifite umutwe ugira uti ishavu ku baturage b'inyamasheke bafite ababo barashwe na Sergeant Minani. Cyari igitondo cy'amarira ku baturage batuye mu kagari ka Rusharara mu murenge wa Karimbi mu karere ka Nyamasheke nyuma y'urupfu rw'abantu 5 bishwe barashwe n'uwari umusirikare witwa Sergeant Minani Gervais. Ibi byabaye mu rukerera rwo kwa 13 Gushyingo 2024 mu gasantre ka Rubyiruko ashyira mu masaa 8 z'ijoro, aho Minani Gervais yari mu kabari ari kunywa inzoga ariko akaza gushyamirana na nyirako. Bivugwa ko uyu Minani yakubise na nyirakabari ariko ahita yiruka, undi nawe niko guhita ajya mu kigo kiri muri metero nke uvuye aho muri ako gasantre yiba imbunda ngo yihorere ku bari bamaze kumukubita. Niko guhita za amishagira amasasu mu bari muri ako kabari, bituma abantu 5 bose bahasiga ubuzima. Abishwe ni bene Mugabo Denis w'imyaka 17, aho Mugisha Onesphore w'imyaka 20, Sindayiheba Zephanie w'imyaka 44, Muhawimana Jonas w'imyaka 35 na Tekambabaye Ezra w'imyaka 51. Nubwo uyu mugabo yahise agerageza guhunga, yaje gutabwa muri yombi ndetse agezwe imbere y'urukiko, aho yaje gukatirwa igihano cy'igifungo cya burundu kuri uyu wa mbere. Ndetse nanone urukiko rwa gisirikare rukaba rwahise rutegeka ko anyagwa amapeti ye yose ya gisirikare. Abaturage bo muri aka gasantre barimo nabo mu miryango y'ababuza babo bishwe barakibuka ibyabaye nk'ibyabaye ejo, nubwo bishimira ubutabera bwatanzwe. Nyirahitimana Everine ni nyina wa bene Mugabo Denis wari ufite imyaka 17, yavuze ko inkuru y'urupfu rw'umuhungu we rwamushegeshe kandi ko ngo yayimenye mu ijoro ikamutera ubwoba n'igishyika gikomeye. Ati hari hafi saa 7:46 nibwo nagiye kumva numva abagabo 2 bari kuza bagwa birukanka bambwira ko umwana witwa Denis yapfuye kandi yarashwe n'umusirikare wari wagiranye urugomo na nyirikabari witwa Damo. Uwo mwana w'umuhungu Denis wishwe yari umukozi wa nyirakabari, kandi binavugwa ko ubwo umusirikare yasuzugurwaga ngo yewe yaba yaranakubiswe watarahari, ahubwo we ko yahagezwe yoherejwe n'umukoresha we ngo ajye gufunga kuko yari amaze gukizwa n'amaguru. Mu buhamya bw'abaturage bakomeza bavuga iyo nkuru, bavuga ko ngo nyuma yo kumva urusaku rw'amasasu icyo gihe bose bahise bahurura, ariko basanga hari abantu 5 bamaze gupfa, ndetse Minani Gervais yari yamaze guhunga ariko ngo asiga imbunda na magazine y'amasasu. Uyu mubyeyi wa Denis yemeza ko kuba wamuhekuye yahanywe n'urukiko ari ikintu gishimishije kandi gishimangira ko nta muntu uri hejuru y'amategeko yitwaje uwo ari we cyangwa akazakora ngabe yabangamira abandi. Ubutabera bwatanzwe, abaturage bavuga ko bwabanyuze. Ikintu gikomeye abaturage bo muri aka gasantre bari bategereje kwari ukubona ubutabera nk'uko bagiye babigaragaza. Nyuma y'ibyabaye, igisirikare cy'u Rwanda gikomeje guhumuriza abaturage kinabizeza ko bazahabwa ubutabera bukwiye. Ku ya 9 Ukuboza mu 2024 hari ku wa mbere, urukiko rwa gisirikare rwahanishije Minani gufungwa burundu nyuma yo kumuhamya ibyaha by'ubwicanyi biturutse ku bushake, gukoresha intwaro bidategetswe n'umukuru, no kwangiza, kwiba no kuzimiza ku bushake igikoresho cya gisirikare. Ufite amahoro Evariste nawe yagaragaje bikomeye ko banyuzwe n'igihano cy'igifungo cya burundu cyahawe Minani Gervais. Yemeza ko imikoranire y'inzego z'umutekano nta kizayikoma mu nkokora. Bikorimana we yavuze ko abayobozi b'inzego zitandukanye bagiye baba hafi ababuza babo kandi bakomeza kubizeza ubutabera bukwiye. Ati turabashimira ko babikoze uyu munsi, kandi twishimiye ko imyanzuro itanzwe. Turashimira leta yita ku baturage nk'uko byagaragaye no muri uru rubanza. Mukarubuga Annonciata avuga ko mu bapfuye harimo umwana yarabereye nyirakuru, agashimangira ko banyuzwe no kubona uwabishe yabiryojwe. Ndahimana Yvette yashimye igihano cyahawe uwo musirikare, ariko asaba ko nyirakabari watumye uwo musirikare yica abantu nawe yakurikiranwa aho kumureka agakomeza kwidegembya.
Abaturage bo muri aka gasantere kandi barasaba ko ababuze ababo bazahabwa impozamarira. Usibye kuba bishimiye igihano cyahawe uyu musirikare, aba baturage bari mu gahinda kenshi n'amarira bagaragaza ko abiciwe ababo bakwiye guhabwa impozamarira. Bavuga ko iki gihano kandi cyatanzwe gitanganya uburemere n'igihombo uyu musirikare yateye ababuze ababo, bakavuga ko nibura babonye impozamarira byabafasha. Nyirahitimana Everine nanone yagize ati bitangira bwa mbere abayobozi baratubwiye ngo abana ni aba leta, umusirikare ni uwa leta, kandi uko bisa kose tuzabarebera impozamarira, tuzagira ikintu twabamarira. Ubwo natwe dutegereje ko baza kutwigira kuri icyo kibazo ubwo baje muri uru rubanza. Mu muhango wo gushyingura wa 14 Ugushyingo, umuyobozi wa diviziyo y'ingabo z'u Rwanda ikorera mu ntara y'Uburengerazuba General Major Eugene Nkubito yahumurije imiryango y'ababuze ababo anayizeza ubufasha. Ati ubuyobozi bwacu bwantumye ngo buzababa hafi. Mu minsi ya vuba hari abantu bazaza hano kureba ngo icyakorwa n'iki. Ntabwo umunsi mvuga ngo hagiye gukorwa iki, ariko abo bantu bazaza bafasha iyo miryango yabuze ababo. Nyuma y'isomwa ry'icyemezo cy'urukiko, uhagarariye ingabo mu karere ka Nyamasheke Major Alphonse Ruyumbyana yeretse abaturage ko wakoze icyaha yabiryojwe kandi ko icyaha ari gatozi. Ati natwe twarababaye kuko Sergeant Minani nta wamutumye, ibi yabikoze ku giti cye kandi mwabibonye ko abihaniwe mu ruhame. Nk'uko igihugu cyacu kigendera ku mategeko, nta musirikare ufite gukora icyaha nka kiriya. Dushinzwe kurinda umutekano w'abaturage, yagukosereza ukamuregera ubuyobozi ariko utamuhutaje, umuturage ku isonga. Yasabye kandi gukomeza ubufatanye n'inzego z'umutekano nk'uko byari bisanzwe. Minani Gervais yarakurikiranyweho ibyaha 3 birimo ubwicanyi buturutse ku bushake no gukoresha intwaro bidategetswe n'umukuru, no kwangiza, kwiba no kuzimiza ku bushake ibikoresho bya gisirikare. Urubanza rwe rwasomewe mu ruhame, rushyirwaho akadomo mu ruhame. Mwakoze kubana natwe, mugira umunsi mwiza, muhahe muronke. Nge nari Benita Giraneza Well.